Inshuti zacu aho muherereye, reka twongere tubaramutse aho muherereye mwese muri iki gitondo cya kane ku minsi 16 y'ukwezi kwa karindwi umwaka wa 2026. Ese hano mu misozi miremire yo mu Minembwe byifashe gute mu gitondo cya none? Nk'uko rero mumaze iminsi mubyumva, amayinga abaye abiri hano mu misozi miremire ya Minembwe, ibintu bimeze neza, abantu bafite umutekano. Uwo mutekano rero, nk'uko babivuga umunsi ku wundi, nuko bigaragara, umutekano bakaba bawukesha ingabo za MRDP Twirwaneho AFC M23, aho zikomeje kurindira abaturage umutekano umunsi ku wundi. Uturere twose tumwe twarimo umwanzi, ubu izo ngabo nizo ziturimwo, kandi abaturage bose ba hafi ya bose bamaze kugera mu ngo zabo, nubwo hagiye haba ibibazo by'uko benshi batasanze amazu yabo, ariko abenshi bakomeje kugera mu turere twabo, aho abenshi bafata amahema agashiraho ibiti kugira ngo abone ahashira umutwe. Ariko bishimiye kuba muri uyu munsi, muri aya matariki, kuba benshi bamaze kugera iwabo. Barabyishimiye cyane kuba bari mu turere twabo. Ubu batangiye ama activités atandukanye, guhinga, aborora barorora, buri muntu wese n'akazi ke, nubwo bikigoye, ariko ko biragenda gahoro gahoro. Rero ni uko byifashe muri iki gitondo. Andi makuru ababaje nanone ni uko ibisasu byasizwe n'ingabo za FARDC hamwe n'abambari babo, aho bakomeje batega ibisasu hirya no hino, naho bikomeje binyanyagira ku misozi, bikomeje guteza ikibazo mu misozi miremire ya Minembwe. Uyu munsi rero muri iki gitondo mu masaha ya saa 2, nanone ibisasu byakoze ibara mu karere ka Gakenke, aho ni Gakenke mu Bahindigiri, aho bita mu Bahindigiri, nibwo igisasu nanone gishoboye guhitana umwana umwe, abandi babiri barakomereka cyane. Ibyo byabaye muri iki gitondo mu masaha ya saa 2. Mwibuke kandi ko icyo kibazo kandi cyabaye ubushize, aho cyahitanye umusore umwe, hamwe nanone gikomeretsa n'abandi bantu batari bake muri ako karere ka Gakenke. Nayo rero ari mu Minembwe, ingabo za FARDC hamwe n'abambari babo bagiye basiga ibisasu byinshi ku misozi, bikaba bikomeje guteza ikibazo. Amakuru ku burambuye ku bijyanye n'urupfu rw'uwo mwana n'abo babiri bakomeretse.